bigaragariza umunyabyaha wihana imbabazi zayo ntiyange n'ibyo kurya paji ya makumyabiri igitambo cyuje imbabazi dukwiriye kungu k'ubumenyi ku byerekeranye n'uburyo bw'imirire iminywere n'imyambarire kugira ngo turinde ubuzima bwacu indwara iterwa no kwica amategeko agenga ubuzima ni ingaruka yo kwica itegeko ry'ibyaremwe inshingano yacu y'ibanze dushinzwe imbere y'imana imbere yacu n'imbere ya bagenzi bacu ni ukumvira amategeko y'imana akubiyemo amategeko agenga ubuzima iyo turwaye twikoreza inshuti zacu umutwaro uremereye kandi natwe tukaremereza imiryango yacu na bagenzi bacu mu buryo budakwiriye kandi igihe dupfuye imburagihe tuzize kwica amategeko agenga ibyaremwe duteza abandi agahinda n'umubabaro tuba tugomwe bagenzi bacu ibyo twagombye kubakorera turi bazima tuba twambuye abagize imiryango yacu ibyiza n'ubufasha twagombye kubakorera kandi tukaba twibye imana inshingano y'umurimo yifuza ko twayikorera twamamaza ikuzo ryayo none si ubwo murumva tutaba twije itegeko ry'imana mu buryo bubi birenze urugero ariko imana yacu ni imana yuje imbabazi ubuntu igira neza kuko iyo umucyo ugeze ku bantu bari barandavuje ubuzima bwabo mu byaha maze bakemera ibyaha byabo bakihana maze bagashaka imbabazi z'imana yemera igitambo cyangwa ituro ryabo cyoroheje bayituye maze ikabakira mbega ukuntu igaragariza umunyabyaha wihana imbabazi zayo ntiyange no kwakira ubuzima aba asigaranye bwahuye n'umubabaro kubwo bw'imbabazi nyinshi igira ikiza bene aba bantu bakamera nk'abakuwe mu muriro ariko mbega igitambo cyoroheje igitambo cyuje imbabazi birenze urugero cyo kwemera kwiyegurira imana izira intenge kandi itunganye imbaraga z'ubwenge zacogojwe n'ingeso mbi z'ibyaha abantu biyandavujemo ibyifuzo byaranduye ishusho y'ubugingo n'umubiri irasibangana impamvu dukeneye umucyo ku bugorozi mu by'ubuzima uhoraho yatumye umucyo we kutumurikira muri iyi minsi iheruka kugira ngo ubwihebe n'umwijima byaranze aho mu bihe byahise kubwo kwinangira mu byaha bitamuruke ku rugero runaka kandi ngo isayo y'ibibi byabagezeho bitewe no kutirinda mu mirire no mu minywere bigabanuke mu bwenge bwe uhoraho yateguye kugeza ubwoko bwe ku rugero ruzabababashisha kwitandukanya n'iby'isi mu by'umwuka no mu migenzereze kugira ngo abana babo batabasha kujyanwa mu bishuku byo kuyoborwa n'ibigirwamana ngo bahindanywe no kwangirika ku iki gihe umugambi w'imana n'uko ababyeyi b'abizera hamwe n'abana babo bahagarara bashikamye nk'abahamya nyakuri bahagarariye kristo abakandida biteguye guhabwa ubugingo buhoraho abasangiye kamere n'ubumana bazahunga kwangirika ko'ibinezeza byuzuye kuri iyi si ntibishoboka ko abiyandavuza kamere y'irari n'ibinezeza bagera ku butungane bwa gikirisito imana yemereye umucyo w'ubugorozi mu by'ubuzima kutumurikira muri iyi minsi iheruka kugira ngo nitugendera muri uwo mucyo dushobore guhunga akaga buryo bwinshi kabasha kutugeraho satani arakorana imbaraga nyinshi ajyana abantu benshi mu byo guhazira ari mu buryo bukabije kwishimira ibinezeza no kumara iminsi yabo bari mu by’ubupfapfa abereka ibirangaza byo mu buzima burangwa no kwishimira ibinezeza no kwikunda gukabije akuzuza imbaraga zo kutirinda mu ntekerezo zabo n'imirire yabo uwo abashije kunesha amushyira munsi y'ubutware bwe aho akomeza kumushukashukira no kumubuza uburyo maze uwo mwanzi w'ubutungane rwose agasigara agenzura ibimunezeza byose kugira ngo turinde amagara yacu tugomba kwirinda muri byose kwirinda mu byo dukora kwirinda mu byo turya no mu byo tunywa data wo mu ijoro yatwoherereje umucyo w'ubugorozi mu by'ubuzima kugira ngo aturinde ibibi bituruka ku irari ryangijwe n'icyaha kandi ngo abakunda ubutungane n'ubuziranenge babashe kumenya uburyo bwo gukoreshanya ubwenge ibintu byiza yabahaye kandi mu gukoresha amahame yo kwirinda mu mibereho yabo ya buri munsi babashe kwezwa n'ukuri reka igihe cyose tujye tuzirikana ko impamvu y'ingenzi y'ubugorozi mu byo kwirinda ari ukurinda mu buryo bwose bushoboka iterambere ry'ubwenge ubugingo ndetse n'umubiri amategeko yose yo mu byaremwe ariyo mategeko y'imana yashyiriweho kutuzanira ibyiza kuyumvira bitwongerera ibyishimo muri ubu buzima bwa none kandi bikadufasha no kwitegura kubaho ubuzima bwiteka ryose amen